Reka nongere nizere ko mumeze neza cyane aho muri hagiye hatandukanye, abakunzi ba Mwalimu Mukunda Baro Podcast. Nizere ko ibintu bimeze neza cyane. Umukino wahoze ekipe ya Rayon Sports na ekipe ya Musanze bakaba banganyije, urangiye banganyije igitego 1-1. Abakinnyi babaye cyane kabisa. Uraza kugenda wabwa iyi navuga umwanya mu mitima y'abareyo. Abareyo bavugaga ko ari umwe mu basore mu by'ukuri usa nkaho yaguriwe ubuntu, nta kintu ari kubafasha, ariko uyu munsi yari akoze différence, yatsinze igitego hakiri kare, ariko kukirinda biragoranye, baza kuza kuhagombora kuri penalite. Rwose bikomye mu nkokora ekipe ya Rayon Sport, ariko biranze, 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 biranze pe. Ebana, hatari, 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 hatarizo kabisa. Ubwo rero dore ngabo abakinnyi ba ekipe ya Rayon Sport barababaye cyane, barimo Foringanye. Rwose urabona ko Gishweka ntabwo yumva uburyo ki batakaje iyi match, bakaba banganyije. Mu by'ukuri bari muri côté fort yo kuba bari butsinde uyu mukino. Oyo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 , match yari iryoshye cyane. Obedi w'Umukiza, meze bite Obedi? Ewana, hariya nuko biba bite ubundi twakabaye tuzi tunaganira n'umuvandimwe Obedi, ariko tugendeye ku mabwiriza n'ubundi ya Rwanda Premier League, tuba tugomba kubaha nyine buri kimwe cyose kandi ibintu bikagenda neza cyane. Reka negere rero n'ubundi, ariko mu gihe abafana ba ekipi ya Musanze bataraza, reka tube tubarindiriyeho gato cyane, abakinnyi ba ekipi ya Musanze babanza basohoka, ubundi tubone kuganira n'abafana, twumve ibyo batekereza nyuma y'uyu mukino, twumve ibyo batekereza nyuma y'uyu mukino. Mu by'ukuri abareyo ntabwo bishimye ba Rwabutabona. Mbona hari abari kugenda baterana amagambo na polisi, bavuga bati: "Ni gute twishyuwe kweri kuri penalite?" Ntabwo babyumvisha. Umutoza Ruremesha Emmanuel azana n'abakinnyi n'ubundi ba ekipe ya Musanze, bamwita Ruremesha Emmanuel, yahoze muri ekipe ya Muhazi United, muramuzi, muramuzi cyane kabisa. Ubwo rero ntekereza ko muri kuhabona buryo ki baje bashimira abafana babo benshi cyane ba Musanze. Musanze yari ifite abafana aha ngaha nk'ekipe iri mu rugo nyine, uko biri kose rwose abafana bagerageje kwitabira, abafana bagerageje kwitabira cyane kabisa. Ubwo rero ni uko nguko bari kugenda rwose bafaya ko nabo nta morale. Kunganya igitego 1-1, ntekereza ko nta motivation ihari. Ni kwa kundi nyine kuvuga ngo nyine twishyuye, tubonye inota 1 mu rugo, nta kundi. Nguwo coach Ruremesha Emmanuel, Ruremesha Emmanuel agenda asuhuza abafana rwose, agenda basuhuza neza cyane. Coach, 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 coach ameze neza cyane hariya. Hatari, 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 hatari. Ebana kabisa, rero ngira ngo murabona ko mu by'ukuri ebana ubwo abakinnyi bo rwose baragenda bashiramo hariya. Ekipe ya Musanze, ebana, nyuma ya draw ya 1-1, mu by'ukuri abavandimwe urabona ko nabo nta courage bafite, uko bifuza gutsindira iyi match mu rugo, ariko ntabwo bikunze. Ubwo nuko bigenze nyine muri rusange. Muranganyije. Nabikubwiye ariko. Inota 1-1, inota 1 murarishima se? Okay, ku bigaragara aho gutsindwa twanganya. Yego, ngaho kugira Aho gutsinda kwanganya. Aho gutsinda mwanganya. Aho gutsindwa kwanganya. Kabisa, reka nze tuganire neza Ongera cyane. umbaze. Ekipe ya Musanze irabagomboye kuri penalite. Hari icyo mwashinze se abasifuzi, cyangwa se si draw ibaye mukabona binyuze Njyewe ni honnête. Ubushe dukina na Mvugishe Mukura, ukuri. ubushe dukina na Mukura twarayibye. Uyu munsi ntacyo twashinja Musanze, ahubwo icyabayeho ni ukwirara k'umutoza. Ni ukwirara k'umutoza. Wandetse nkavuga ibyanjye, navuga ibyawe. Ni umutoza wiraye. Nawe uravuga ibyawe, nawe uravuga ibyawe. Vuga. Gusa yatinze gusimbuza. Mama, ngo umutoza yatinze gusimbuza. Umutoza yatinze gusimbuza. Nicyo kintu ekipe Na ekipe yabizize. Rayon Sport nicyo kintu yabizize. Niyo cyo yabizize, ariko arbitre we ni innocent rwose, ni innocent. Ni innocent, ni inzirakarengane. Ni inzirakarengane. Mwari mwabonye umutuku. Uwo bita Aziz Basani yabonye umutuku mu kibuga, Asumani ntawuhari, mbo noneho nuriya Murundi ntuza Abedi ntawuhari. Ntabwo twakwirirwa turarenganya umutoza, ahubwo oya, ntabwo ritunyuze. Kuki erega APR nayo Bijyanye n'ikipe mwari mufite rirabanyuze. Riranyuze bitewe n'ikipe ihari, riranyuze kabisa. Umva ngo ngiye nkubwire, ikipe mwarimo uri tica turabyemera cyane. Ikipe bita Rayon Sport ngiye kuba itwaye inota rimwe nta kibazo pe, kuko ubundi twashaka gatatu, ariko nubwo tubonye rimwe nta kibazo. Ahubwo ikintu kiriho, ngewe Rayon Sport nigumize ya giserere, yirinde ikintu cyitwa iki? Gutsindwa. APR turacyayifite. Mwanganya mudatsinzwe. Twebwe icya mbere ngende gusaba Rayon imbabare ntizatsindwe, ahubwo yagiserera igira uti ijya imbere. Hano Musanze n'ubundi birasanzwe, ayandi yose aya nizeye ko nzayapangurura, harimo Abakinnyi basaza abana. Harimo amanota Menshi amaze kuvamo niyo menshi. Aho tugeze rero turashimishije kabisa, ekipe irashimishije aho igeze. Ejo ni uko APR bayibiye iminota yarangiye kera. Oya, kwibwa ni gusa. Barayibira. APR barayibe. Cyane. Ariko se Shitari irakwiriye. Terani wabonye ko yagomba kubona umutuku, yakubise inkokora akubita umutwe biragaragara, ariko ibyo nta kibazo. Ikipe duhanganye turayizi nuko ite, ahubwo Rayon nikora ikintu kimwe, nikubita igipfunsi cya kintu kiba kitagaruka, bimwe badahakana. Naho ubundi igikombe cyo sha, bari barakinguye ariko nta kibazo. Tugatwara igikombe. Oya, tuzayakuramo atanu ni makeya. Ntabwo mwayakuramo mwebwe. Iyo ari intabire, iyo ari intabire byanze. Nta bushobozi. Tuyakuramo. Uyu kaje yikoma umusifuzi, kandi mwe mwavuze ko ibintu byari sawa. Umusifuzi ararengana ntabwo ari. Oya, ejo bundi ntabwo babapereje kuri Mukuru. Natangaye impamvu, uretse gato. Uretse kumwe, uretse kumwe. Natangaye impamvu batazanye Arine cyangwa Alice, bakazana Celestin gusa, ariko n'ubundi azava.